dusobanuye Samara. Dutangira n'umusore witwa Geriva uri kwitegura kujya ku kazi. Uyu musore akaba akora mu cyumba cy'iposita cy'ikinyamakuru cya New York. Geriva akigera ku kazi muri icyo gitondo yahuye n'undi musore mushya bita Dani nawe yahawe akazi muri departement akoramo. Ako kanya Geriva na Dani bahise bahinduka inshuti. Geriva atangira kwereka Dani uko akazi gakorwa. Bitewe n'uburyo Dani yisanzura ku bantu yahise atangira kugenda yimenyekanisha ahantu hose. Gusa Geriva amubwira ko abantu bakora akazi akora batemerewe kuvugisha ababosi bakuru. Twihuse ku mugoroba Dani yaje kureba Geriva yishimye kuko yahawe poromosiyo ku munsi wa mbere. Gusa Geriva yanga kubyemera ko amaze imyaka 10 akora akazi atarahabwa poromosiyo. Dani aratinze nawe akuramo urupapuro arumwereka amubwira ko nimba nawe ashaka gutera imbere agomba kuba shapu akamenya kuvugisha abantu bose. Geriva byose bimubabaza atana agahinda kenshi atangira kwiyumva nkaho abantu bose bamwanga. Geriva ari mu nzu arimo ataha yabonye umukobwa apfuye witwa Darcy nawe akiri mu kazi. Ako kanya yagira inama yo kujya kumuvugisha gusa kimugera imbere amagambo arabura amubeshya ko yaje gufata urupapuro rutanga akazi. Umukobwa yahise amubaza nimba yashobora akazi ko kwandika inkuru. Geriva n'ubwiyemezi bwinshi ahita amubwira ko byose abishoboye. Darcy nawe yahise amuha ikizamini cyo kwandika inkuru kugira ngo arebe imyandikire ye. Geriva ageze mu rugo nimugoroba abura inkuru yigira inama yo kwiba kuri interineti. Byose mu gitondo Darcy yabonye inkuru ya Geriva atangazwa n'imyandikire ye. Ako kanya Darcy ahita amuha akazi ko kujya muri Bermuda Triangle kugira ngo yandike inkuru ku kintu kitazwi bitwara ubwato n'indege bihaburiye. Geriva yabanje kugira ubwoba gusa yibutse amagambo ya Dani n'uburyo abantu bose bamusuzugura bihita bituma yemera akazi. Ku munsi ukurikira Geriva yabyutse atega indege ageze Bermuda asanga hari umugabo umutegereje ahita ajya no kumwereka ubwato bwe bwa automatique. Geriva nawe atinze yahise atangira urugendo rwa wenyine agenda yimwereka inzira yose anisomera ibitabo by'amarobo. Nyuma y'amasaha make y'itotsi ryaje kumwiba Geriva akangutse yisanga agati muvumba na tornado nini iri gutwara ubwato bwe. Nyuma y'akanya gato ubwato bwe bwahise butangira kuzamuka. Nyuma y'akandi kanya batwereka ubwato bwe buguyemo imbere. Filime ihita yifunga. Nyuma y'igihe tutazi Geriva yaje gukanguka gusa atangira kumva wagira ngo arahambiriye. Arebye neza ku gituza cye ahabona umugabo muto cyane kamwe muri utwo tugabo gahita kiperezanta kavuga ko ari General Eduardo ko guhera muri ako kanya ari imbohe yabo. Geriva yahise agira ubwo atangira guca imigozi arangije atangira no kwikubita iki kugira ngo akanguke kuko yumvaga ari inzozi. General Eduardo yahise ategeka ko bamushyira hasi maze ubwo buragenda bumwihambiraho mpaka aguye igihumure. Geriva yongeye gukanguka abaturage bamushungereye ari gutwarwa imbere y'umwami. Akigezwa imbere y'umwami atangira kumwita igisimba cyaje kureka igihugu cyabo. Geriva n'amatsiko menshi yahise abaza igihugu arimo uko bacyita bamubwira ko ari mu gihugu cyitwa Eliport. Cyose Geriva bahise bamufunga asanga muri iyo zara undi musore witwa Haresho nawe ufungiye gutereka igikomangomakazi Edward Aterete. Geriva byahise bimusetsa cyane ahita yita Generali umwana w'imbwa. Gusa ku bw'amahirwe make Generali aramwumva arangije abafata bombi abajyana guhinga. Igihe barimo bahinga ibwami baje guterwa bashaka gushimuta igikomangomakazi. Bihita biba ngombwa ko Generali ahita yindukira gusa akigera ibwami ahita atanga itegeko ko nta muntu wemerewe gukiza igikomangomakazi atariwe. Haresho yabonye ko Generali ajya kugera ku gikomangomakazi bagitwaye yahise asaba Geriva ko bakiza igikomangomakazi maze Geriva aragikiza arangije ajya no gukiza umwami wari uri guhira mu nzu. Arangije ayizimya akoresheje inkariza. Bitewe n'ibikorwa by'ubutwari Geriva yagaragaje umwami yahise ategeka ko bamuvana muri gereza anamusaba ko basangira. Kuri uwo mugoroba barimo basangira umwami yaje kubaza Geriva aho ava n'icyo yakoraga mu gihugu cye. Geriva nawe n'ubwiyemezi bwinshi atangira kubabeshya ababwira ko ari perezida ukundwa n'abaturage bose. Ku munsi ukurikiye Geriva umwami yahise amwubakira etaje yahoraga arota maze ubwiyemezi buragenda mu bwiyemezi atangira no koresha uburyo filime ya Titanic ari ubuzima bwe bakinnye. Twihuse abasirikare ba Eliport baje kumbura ubwato na telefone bya Geriva. Geriva agifata telefone asangamo mesaje nyinshi za Darcy amubwira ko agiye kuza kwikorera inkuru ko avumbuye ko inkuru yamuhaye yayikuye kuri interineti. Geriva yahise agishyiraho n'ikimwaro noneho byo gusubira mu mujyi maze Geriva asaba umwami ko yaguma mu gihugu cye akazajya abarinda. Umwami atajuyaje yahise amugira Generali mukuru maze umwemezi Eduardo abonye ko umwami ari kumusuzuguza ahita afungura amarembo y'ibwami kugira ngo abanzi b'igihugu binjire. Geriva nka Generali mukuru yahise ajya imbere atangira kurwana n'abanzi gusa mu kanya gato cyane abatsinda ari umwe. Mu guserebura intsinzi ya Geriva umwami yamwubakiye imijyi minini nk'iya New York maze abaturage bose batangira kwiyogoshesha no kwambara nkawe. Umwemezi Eduardo biragenda biramurya maze n'igikomangomakazi nacyo cyongezamo kimubwira ko kitamukunda. Eduardo abonye ko nta jambo agifite ibwami yahise asohoka ajya gushaka abanzi b'umwami kugira ngo bamufashe gufata igihugu. Bifashishije ibitabo bakuye mu bwato bahise bamwubakira robo rinini ryabasha guhangana na Geriva. Robo ryari rimaze kuzura Eduardo yahise atera Eliport acarenginga Generali Geriva kugira ngo barwane. Geriva yabanje kwihagararaho kugira ngo biraza kumworohera gusa nyuma y'amasegonda make cyane robo rya Eduardo imukora isoni imbere y'abaturage bose. Eduardo nk'umuyobozi mushya wa Eliport yahise ategeka ko Geriva bajya kumujugunya ku kirwa batajya bageraho. Iki kirwa kikaba kiriho abantu banini cyane ku buryo Geriva yatorwaye n'umwana muto cyane atangira kumufata nk'agapupe. Kwigarukira ibwami bategeka Darcy nawe yageze Eliport yafashwe na General Eduardo maze Haresho kuko azi isitoriya na Geriva yahise acika ibwami ajya gushaka Geriva kugira ngo amumenyeshe. Ku bw'amahirwe yaje kumubona atangira kumuha sitori y'uburyo Eduardo yafunze umwami hamwe na sherewe. Geriva acyumva ko Darcy afunze yahise atangira gupanga gucika ku munsi ukurikira. Bukeye bwaho Geriva yaje gucika ajya gusura Darcy n'umwami aho bafungiye
Eriva maze aratinyuka abwira Dahisi ko amukunda, anasezeranya umwami ko azamusubiza ingoma ye. Twihuse Eriva yerekeje Edward bwa kabiri, bumvikana ko natsinda Edward ahita asubiza umwami ingoma ye. Edward nawe yatsinda agahita asenya ubwami bwose. Intambara yari yarose bundi bushya, gusa Gariva ahita atangira gukubitwa mu masegonda. Aisha abonye ko inshuti iraza gutsindwa, ahita yitanga yinjira mu robo imbere, aragenda acumura ibisinga byose bikontorora robo. Gariva abonye ko robo itakiye kumukubitisha amashanyarazi, ahita arijya hejuru atangira kurwana naryo mpaka aritsinda. Mwene n'abaturage bahise batangira kwishima.